lisansi yo kuba najye mu pasiteri ntago nayibura uso umuhamagaro wanje imana imamagaye nabijyamo ariko umuhamagaro wanje kuki yafashe salon nkanje sinsana bapfumu sinigeze njya muntu bw'ururi niyo mpamvu uri wanje uzahabona uzasanga hasa neza umuvemo mujye mu ihene umuvemo mujye mu ihene irekure kurore ndashaka guhaguruka kagenda ku butaka bw'u Rwanda amazi imyaka rirwa uri muri ibi bintu mvura abantu ubashira n'umuntu n'ese n'iyo yimushize mu cyaba muzanye yarwaye umuntu muzanye yarwaye ese mukize imyuka mucyanye mukuyemo Jadi kensi infra yacu nababwiye yuko mu kiganiro isi nibihe ntago twebwe turi mu idini runaka tureba imyemerere itandukanye y'abantu tukareba ese bivuze iki bisobanuye iki bemera gute hari imana zingahe ibyo byose mwagiye mubona abatwagiye tuganira mu kiganiro isi nibihe harimo abasio Sokio Maikari harimo ababranam mwagiye mwumva nko kwemera kw'abantu bamwe bakavuga bati itunda ryariwe biragaragara yuko nta rindi tunda inzoka ishobora kuba yaryamanye na Eva hari nayo mpamvu yavumwe ikahita imera n'imiterere y'igitsina cy'umugabo n'ibindi nk'ibyo ngibyo kwemera gutandukanye ariko uyu munsi wa none turashaka turebe ese mbere yuko abakoloni baza n'abamisiyoneri abantu ntago bari bazi Imana kumvaga abanyarwanda bitwa baharira Imana haje n'Imana bakanabatizwa mu bintu byabo bajyaga bakora ngo byitwa kubandwa nkuko umuntu utarabatizwa ashobora kumwita umupagani nabo bakamwita uruzingo eske bihuriye ni kubwiye umunsi rero hari umugabo maze iminsi abica bigacika mwagiye mumubona uyu mugabo avuga yuko rwose impana z'i Rwanda zimufasha niba ari zingahe ibintu birabidusobanurira ese ibingibi byo buhamugani ntibyaba ari ukugira ibigirwa mana ese koko ibyo bakora ni shitani ibyo bintu byose kugira ngo tugere tubimenya ese imbaraga zabyo ntizihe ese bishobora gukemura iki ese byamera bite so ni ibintu bitandukanye cyane ndatekereza yuko mu by'ukuri tudatinze reka uyu mugabo yivuge sindi buvuge mu mazina so uko mutsinda ariko wabwira abadukurikiranye ari kuri TV na Radio 1 uri we hanyuma twanzure tuganire yego murakoze cyane kenisi ni fura yacu niko nakumura kumva kuva kera arakoze kubanyakiriye muri studio za TV 1 amazina yanjye Muranzi abantu benshi mumaze kumenya amazi gihe kinini Wareba muri no kamera kuko abantu bawe bari hano barakurebera hano. Nitwa Rurangirwa Wilson. Abantu benshi banze ku izina rya Sarongo. Sarongo rero amaze igihe kinini akorana namwe amushimura nkuriye muri ababyeyi banjye abandi muri bano umuntu abanjye abandi nanjye ndabakuriye ndi mukuru wanyu ndi umuvuzi gakondo. Uri umuvuzi gakondo. Yego. Ese umuvuzi gakondo n'umupfumu batandukaniye he? Muvuzi gakondo n'umupfumu barimo bicwiciro byinshi harimo abantu bavurisha ibimera harimo abakora abagorora imitsi hariho abandi njya numva ku maradiyo harimo abapfumu b'abarozi akabaho n'abapfumu b'abavuzi abo bose bagura iki muri byo yewe ndi umuvuzi gakondo w'umunyamwuga ushatse unyita umupfumu uko wabyumva ubu wanaroga oya je si ndi umurozi ntabwo ndi umurozi Okay. Sarungu karibu rero. Yego. Hanyuma Sarungu. Ibi bintu byanyu bifite akahe gaciro mu muryango nyarwanda. Ubundi bimaze iki? Ibintu byacu. Abantu benshi babiteje agaciro. Ndashaka amenya. Harabavuga bati njya kwa Sarungu nkumva ngize amahoro. Cyane. Njya kwa Sarungu na mfite ibibazo bigakemuka. Bigakemuka. Ibyo bintu koko tutagiye kubeshya nibyo cyangwa ni Imana ibikora pana ibyo ngibyo byanyu. Kuko n'ubundi ushobora no kutabikora bikikora aba kenisi urakoze icyo kibazo ubajije ibi bintu babyita ngo ni ibintu byacu ariko mbere yuko umwaduko w'abazunguza bajya gushinga amadini baje bakurikiye uko twabagaho muri Afurika mu bihugu byacu twambaza imana zacu basanze dusenga abazungu baraje babona aho abantu baraguraga kera urabizi ko n'ubwami baraguriraga umwami bakamubwira ati uyu munsi uratera mu ntambara iyi niyo urayitsinda
cyangwa uraza kujya mu rugendo runuru uri bujye mu rugendo amahoro abazungu babonye ko twicaraga tukaragurira umuntu ukamuraguruka mubwira ibyizamubaho n'ibizabaho navuga ati se uriya muntu uje bamubwira ni ibiki babikoreraho ubushakashatsi baza gukora igitabo cyitwa Bibiliya bakora iby'idini baswera ko hari Imana ibamwijuru byo byo tuzaganira Bibiliya yabayeho mbere kame yabayeho mbere se baje bafite Bibiliya yabayeho mbere se ntibasanzwe twari twifite se wenda ibyo byanyu yenda ibyatu twebwe wenda ibyo byanyu bitari byanditse Bibiliya imaze imyaka 2022 uyu mpamvu rero ngira ngo uyu munsi wa none niyo mpamvu abantu bari mwe na rimwe batabiha agaciro kuko mutabyanditse ngo Bibiliya ubundi niki n'inkoranya y'ibitabo ariko wenda ku ruhande rumwe reka nkubaze niba koko ariko birimo bazaga niba koko mwarahanuraga nta bitandukanye na Bayelisa bahanuraga nabo koko cyane na Bayeliya nabandi bwo gupfumura kuragura kwanyu niko kwaruguhanura niko kwaruguhanura kandi reka nkubwire noneho nuko wenda abantu bamwe bazanyumva nabi n'umupasiteri profeti cyangwa umuhanuzi nabo ninkabapfumu kuko nabo barapfumura ngo bakaduhanurira bakatubwira ibisa n'ibyo nuko Sarongo cyangwa nabandi bameze nka Sarongo ngo tuba twambaye nabi ngo tuba mu nzuzi byatsi abyo giye Sarongo naje gukuraho no kwihisha kubera ko bamaze gudupfobya umuco wacu bakawushyira hasi abazungu bakatukabaho mu kwihisha kandi byari bifitiye abantu benshi akamaro ugasanga abantu nka Kenneth ugiye wambaye ikoti ariko uriyo rwango ndashaka gucara inyuma ngo mu gikari ngo umuncisha hari agudashaka kurebana n'abantu baje aho ngenda muhuza amaso ariko mu rusengero mujye mwese mwembi niyo mpamvu nshaka kujya mbwira abantu rero mujye muhuza rwose kwa Sarongo n'ahandi mwese mwumva muri free mubyizeye mubyizeye mumeze neza nk'abaje gusenga urumva nutanga n'ifaranga ryawe ritange wumva ukeye ku mutima akabazo kamaze ku Sarongo ubushobora kukundagurira wowe se nakuraguriranye wabikora kubera iki ndagurira no c'est de près twumvikane rega buretse gato wabonye hari umugabo umwe w'umusokio maikari watweretse uko bakora ibintu byabo kumugaragara azana medaille sacrée nubwo yanze kuyinyereka ariko nibura yarasenza aravuga ati yoyo maikari urururu nibindi abantu babibona nawe rero ndashaka kundagurira cyetse wende ubwire cyetse niba hari ibyangombwa udafite oya kuragurira kuragura buriya kubwira umuntu bibaza byafite ubibona gute ubundi nibanga niyo mpamvu udashaka kundagura ku karubana kuragura hano karubana nkubwira ibibazo bya abantu bashobora gukata ariko kene sibira nabyo buriya ni ibiki hari yako tubona twumva nawe aba bimeze gutya no sakoza ko mutse byiza no niyo mpamvu rero je ntashaka kwinjira mu buzima bwa gakanya kereka no uzasanga ku office ibi ngibi ni ibintu byacu bibaye none se iyo uragura ubikora gute kuko twebwe iyo umuntu agiye guhanura ajya mu mwuka none se ugiye mu rusengero bikora gute ugira ngo rusengero pasiteri arakubwira ati wowe ndabona uje gutya ejo bundi wari uri mu buraya ejo bundi dore wanyweye itabi ejo bundi hari umukobwa kana ko wowe noneho muri ba bantu barusenge mukiyumva iyo nibyo byo byo kutubeshya ariko twebwe iyo turagura tugiye kubwira umuntu ibye ubyinjiramo ukareba ubuzima bwe aho bugana naho buvuye ukareba imikorere ye ukareba aho avagana ukareba abarozi bamuzengurutse ukareba abamutongeraho imyuka mibi za nyabingi amahembe ibitega nibyo bintu byose wamara kubyinjiramo kuko ukabona ko afite ikibazo ukamuvura wabona ko kwibaza afite abiterwa n'imyumvire kuko hari abantu bajya bazi wanjye kuraguza cyangwa kumbaza iki n'iki bafite n'imyumvire attitude zabo ziri hasi cyane akakubwira ngo jyewe hari umuntu utuye inyuma y'iwanjye ni wundoga ni ukora ibi ngibi nareyo nkasanga sibyo ubu ngubu rero mugira inama counseling ngani no ntago bakuroga ahubwo wowe umutwe wawe niwe gutesha umutwe bitewe n'imyumvire yawe asa akabazo k'amatsiko ubireba gute ubirebera mu ndorerwamo ubirebera mu ibase y'amazi amaso twebwe turebe urabirota nk'aya ngaya yanyu y'abarya byo kurya ntago subiramo ako kantu amaso tubirebesha ntago ari amaso y'abantu b'abarya byo kurya basanzwe wowe nturya se ndarya ariko noneho ngiye mfite izindi imbaraga zinyereka ibintu bintu zihari nk'uko tushobora kuvuga tuti ikipe y'agasoro gifite ubushobozi bwo kuba yatsinda amakipe nayo ibigugu arimo ubwo ifite ubushobozi nanjye butandukanye n'ubwo abantu bamwe na bamwe ntago ndi umuntu muri make ni imyuka irazika kujya ndayisaba nkayibwira nti ndashaka mu nkishurire iyo usaba gute nicyo ushaka kugira ngo menye sugira ngo usengere hano usabe imyuka no please reka turi kuri kamera reka niyo mpamvu rimwe na rimwe Sarongo abantu bavuga ko muri abesikoro kuko mutinye kugaragaza ibyo mukora sibyo ariko mu gihe pasiteri aza akabwiriza akavuga ati mpagaze mu ijambo muri Yesaya haravuga wowe ukaba udashobora kuvuga uti abakurambere baravuga abasomye Bibiliya niyo mpamvu nanjye ndashaka kubasobanurira nyine ndashaka kubwira abantu ibintu bibafite bibatera kandi bigomba kujya kwa gakondo wowe nabwiye ko ndi umuvuzi gakondo urumva nabwiye ko ndi umuvuzi gakondo rero mvura indwara za gakondo harimo n'iyo myuka ni ukuvuga ngo ntabwo ikintu ushobora kugisengera ngo gikire utabanje kukivura
nkuko umuvuzi umuganga wa kizungu hari yaba yesa cyo mu bibazo byose nako twese twakuriwa tujya nako sarungari kuba narahari nanyi nari kujya sa ibyo kujya nkabibona ariko byasabye ko njya kwiga kugira ngo nshore kuzibeshaho njya gusabye kujya kwiga kugira ngo uzabeho yaba yesu ugenda haragasenga bakatubwira ati ibintu byose birakemuka mu izina rya yesu nta kintu na kimwe twakora wajya wicara ugasaba ibyo kurya isahani imana ikayitera ku meza wajya wisaba ugasaba amazi yo kunywa imana ikayatereka ku meza sibyo niyo mpamvu rero niba umuntu yarwaye akajya kwa muganga wa kizungu bagasanga nta burwayi afite agasanga aribwa mu maguru aribwa mu nda amaze amezi 12 atabyara nzabereka umugore mu minsi iri imbere n'ingaruka hangaha abagore nagiye navyinguye mu minsi 3 bakabyara kandi amaze amezi hafi 18-16 atabyara baramuzinze n'ukuvuga ngo rero niba izo ndwara zagakondo zihari tujye twemera ko zihari dakeneye gusengerwa ahubwo zikenewe kuvurwa gakondo iby'Imana tubishyira ku by'Imana ku isabato nanjye gusenga ndumudivantiste umunsi wa karindwi kwisabato ntaguragura sogo kuri wanje yitwa gasaka rwa murara kwisabato ntaguragura kwisabato mba naruhutse ariko cyako ya ndakubaza kwisabato ntaguragura kwisabato se giye ntwari iki nta kibazo hari giye ngiye gutabara umuntu wari umeze nabi ndagenda nkamukorera ntago muri amafaranga aturuka kuri iyo myuka bakurambere ufata ukajya gutanga nituro ni cyacu ndagitanga nisengero ndazifasha kugira ngo ziyubake nta hantu rero giye ndi muri societe ntago ntinya gukora ibyanjye gihenzi ko mpagaze mu mbaraga zanjye kandi ziko zishobora kugira abantu benshi akamaro inzira z'Imana ni nyinshi cyane hari abantu uzasanga amaze imyaka 15 yari afite amamiliyoni yose arahishya umuntu ushobora kumwibazaho afite miliyoni 300 afite miliyari irahiye ugasanga umugore afite imyaka 15-20 yabuze urubyaro kandi kwa muganga bareba bagasanga nta kibazo afite irazinzwe akeneye kuzingurwa ubwo se umuzingura gute muzingura gute se ubuye ubwo kubaza ngo amashanyarazi yajya gute muri ino byuma byanze bigakora muri new studio turimo ni ukuvuga ngo uko muzingura agenda kuzi kuko barabazinga wemera ko bazinga urabyemera njye simbyemera ubusanzwe imyemerere yanjye urabizi ngende umukristo ngende umukristo utavangiye ibyo bintu by'imyuka nemera yuko imyuka mibi na za karande zibaho ibyo ndemeranya nawe kandi nemera ko ibintu by'umwuka bishobora kuvurwa binyuze mu masengesho nkanavuga yuko daimoni adashobora kurwanya undi mu daimoni bishoboka yuko ashobora kugushyiramo abandi bafite ingufu bakasinziriza uriya ariko bakazakomeza gutyo ukaba ugahinduka serikire ya daimoni niko bimeze nge ntabwo ndi daimoni rero ntabwo ndi daimoni umvane muri abo ngabo njyewe ndi umuvuzi gakondo unasenga ku isabato kandi ufite imyumvire itandukanye niyawe nyumvisha iyawe ko ariyo y'ukuri njyewe mfite iyanjye ushobora kukubwira ukumva ko harimo ukuri wakumvamo n'ibinyoma ukabigabanya ndashaka umbwire ibibazo bishobora gukemuka bikemuwe n'abakurambere ibibazo bishobora gukemurwa n'abakurambere ese biranakwiriye yuko abakurambere igihe cyose tubazirikana ugafata ukavuga uti nubwo mvuye gusenga nkavuga Yesu na Mariya n'abatagatifu ariko nkwiriye no kwibuka abakurambere abakurambere impamvu tubibuka nk'ubungubu tuzirikana abantu bacu bitabye Imana no mu bihugu by'Uburayi bagira umunsi wa konji nuko mubona mutabizi mu gihugu cy'Ububiligi hari agace kamwe batangana konji yo kujya ku bakurambere babo cyangwa kumva zabo kujya kuziha icyubahiro kugira ngo bagire amahoro igihe bageze ibibazo kandi bose bari mu madini abantu bari hanze niba bakurikira TV One bazabyumva kandi bazamuhangira ubuhamya urumva bajya kwirabura baracuruza ntibigenda barabona ibintu byawe ubukungu bwanze barangiza bakajya hariya bakubaha abakurambere babo bakavuga ati mutubabarire twarakosheje twebwe turi abana mutubabarire ni nayo mpamvu ejo bundi ubu ngubu tuzajya kwibuka twibuka abantu bacu bapfuye dufite yuko tubabaye tubabazwe n'uko bagiye tukibakeneye urumva niyo mpamvu tugomba kubazirikana ariko rimwe na rimwe uzasanga mu nzu zacu twaramanitsemo amafoto ya za Bikira Mariya mu nzu iwawe kwa Kenzo ugasanga nta n'ifoto ya mama wawe cyangwa nyogokuru wawe ihari kandi wari umufite wazishyize muri arubumu umanitsemo ya Bikira Mariya z'abazungu ntabwo ari byo tugomba gushyiramo n'amafoto y'abantu bacu kugira ngo tubakunde kuko nibo bacu tuzi urumva yewe ba Matayo na ba Yohana ntabwo nigeze mbabona nubwo njye mu rusengero nkabasenga ariko sindababona ariko abantu ba mbere ngomba guha agaciro ni abanjye abonzi nabonye ni ryari byo data wanjye ubu ntabwo akiriho nabonye sogokuru wanjye sogokuruza wanjye nawe yari yitabye Imana siba kiriho ubu ufite ahantu uterekerera so mu rwego rwo kumwibuka mu bijyanye n'umuco guterekera papa nshobora no kutamuterekera kuko ibyo yakoze byose yarabirangije nka papa wanjye yaranterekereye buri kimwe cyose yaragikoze kandi yarasengaga urumva no kuvuga ngo kunterekerera kwiza rero nuko yankuyeho imyuka mibi yagombaga kuntera igajya ihora interekera interekera guterekera ahubwo mfasha abantu baterekerewe abantu baterekerewe imyuka ubundi imyuka ikintu gutegeka igusaba kenshi igutegeka kujya kuyinywera itabi igusaba kujya kuyiterekera kujya iguha amahoro wowe nta rushaka ufite rwaranze mu rugo rwawe byaranze ya myuka irira guhana igusaba yuko uzajya guterekera yewe ikintu ngufasha ndaza nkareba ko kuko iwanyu baterekeraga
nasanga baratekeraga uko bora byirengagije uri mu masengesho nkasaba ya myuka kukuvaho ayibwira nti wa myuka dore umwana wo kwa kana ubwo surayitegeka cyangwa urayisaba ndayitegeka nta nubwo nyisaba gende uyitegeka gute nishaka mvuga uri mu gutegeka uburyo nyitegeka ngoma kuyitegeka uburi uburi nkutokesha amadiamond ise naho ngo gutokesha amadiamond ndebye nti wa myuka dore no mwana kanaka wo kwa kanaka afite ibazo muramugendaho muramubuza iki muramubuza amahirwe ya yarize yarirwa mwitabi arinwa rumuri umugi yarize afite amashuri afite universite afite PhD ariko nta kazi afite yicaye imbere ya televiziyo ya mamawe uzababona bakicaye imbere ya televiziyo ya mamawe wabo bafite imyuka mibi barayisengeye yaranze ababyeyi bapfukanye ku masengesho birwa basenga baratokesha ariko byaranze ariko sarongo yuje ntago njya muri ayo ngayo kujya guyasengera ya myuka ndayibwira nti mwamyuka muri muri kuno mwana muramunwesha umugi bamwesha itabi bamutwara mu nzoga zimutwara mu busambanyi Tok mwizina rya ndubwo izina ryanje n'imbaraga zanje wowe sabe rya Yesu ubushyeje wabaye muzima izina rya Yesu ndivuze ngo mwizina rya Yesu kandi yarampa imbaraga mbamubesheye kuko izina ntago ikora ryeye hakora imbaraga zanje yama nuba ngo imana niba ratunyuka dukira kwisiga duhi imbaraga nuko akavuga ngo ndashaka ibyo kurya mwizina rya Yesu ntago uzabibona kuzaje gukora uzaje gukora kugira ngo ubeho ntago uzabona mana ndashaka ibyo kurya mwizina rya Yesu genda ukore niba ukujya guhinga uhinge niba ukujya gucuruza ucuruze ariko ikintu cyo nzabangamira nzabangamira ya myuka izatuma udacuruza ngo ubone amafaranga nzabangamira ya myuka udashaka uri umukobwa mwiza waritonze ku basore umusore akakuvaho akajya gushaka undi akakuvaho umugabo agaturugogwe akajya kureba ingo z'abandi baze kudushyira aka video hari barebe hari ikintu mvura abantu barabibona ese umuntu wa mugani ko nawe gusa yikubikora niba bitwereke ndebe ikintu uko bigenze oya mwere ukuri imyuka mibi giyenye rwanyu nayikozeho ikava mu muntu reka ndebe byo bintu bwo mukanya turaza kugaruka ngira nibindi nkubaza kuko hari byinshi cyane tubanze turebe dukomeze twa kuvuga amagambo gusa
Ondoka! Mukareta Anastasia, ibitega, imizimu, amahembe, nyabingi, ibikurimo, byose, ibyo batongereye, ibyo baguteje, amahembe, nyabingi, zikuvemo, zigende, zijyemo, izikorere, ziyivemo zisubire kwa nyirazo zitongereye. Ndabasohora, ndabarwanya, ndabarwanya, mumureka agende, mumureka aguruke, mumureka agende, ndabatongera, ndabohereza, ndabategeka, ndabarwanya, ndabavura amaguru, ndabavura imbavu, ndabavura abarozi. Mutoke, ondoka, mwindeba, mujere, oroka, Mukareta, uyu munsi wa none uje hano ibikurimo abazimu, amahembe, amajini, ibitega, n'ibitega n'abazimu byose bigenda mu ihene bisubire. Iki bibi kimeneke. Icyari kibyumye kimeneke. Ndonoka. Itangiye kubyimba. Ndoko byimba. Nabo bazimu irimo. Mukareta. Ndashaka kwaguka. Mutitiri ntoki. Kubabara. Mutitiri ntoki. Mutitira amaguru. Kuzingama. Imyaka. Ingahe. Kuko. Cumi n'itanu. Imyaka cumi. Cumi n'itanu. Imyaka cumi n'itanu utagenda. Imyaka cumi n'itanu adakufata intoki ngo zikomere. Imyaka cumi n'itanu akanuye amaso kubera abazimu. Ndabafashe. Wabibonye mukobwa. Wabonye imbaraga ziri mu mukecuru z'ibintu baguteje. Wajya kubibona ukagira ngo ni ibintu byaho ngaho. Ariko kujya apa. Kora. Ejiye. Kujya apa. Yarambura intoki. Ntabwo mwakomera niba ndimo.
urambure intoki hari imbaraga ikomeye irimo kukujyamo ikabisubiza ku murongo ihene irimo kurashya ihene ukugira irarashya shyirarogore irarashya ntabwo idize irarashya ukurashya niko biyijyamo ukurashya bisubira amahoro bigasubira hehe umurozi wabikoze bikamurya uko bigihene mu maguru uko bigihene biva mu cyacu bijya mu ihene bikabura amahoro No! Uku ene biyirya. Ucetu warayimo kimwe kidayirasha mujeje barasha kimwe. Nuko ngo amashitani nibirozi bateza umuntu byose babigomba gusubira kuri nyirabyo. Kubera yuko Nabari comedy. No, it is not comedy. Iko na itu umari kwa sisi. Na wiyeni nize. Chizuri kwa chilane kuye. Baiza njala zilitse bara ire kura. Kubera kwa na gusora kwa kuruka mujende. Kubera kwa ina shahari ya. Mujetsu kwa ina chi. Eha kuruka. Itara. Agira gutya bimurya bimuvamo bijya mu ihene. Ndashaka guhaguruka akagenda ku butaka bw'u Rwanda. Amaze imyaka 15 atagenda ku butaka bw'igihugu cye. Kubera abarozi. Ibintu byo tubivuga ntabwo jewe nsenga ntabwo ndi mu rusengero nza gusaba Imana. Imana icyo nayisabye no kutaga ubushobozi kugira ngo umuntu dushobore kuvura abana bayo. Niba bishoboka rero bagamboringi muteteke kuko ibintu biratuvuna kandi biratubabaza ngo tubone abantu bavuga ibintu byatokati yamba basubira mu rwanda haguruka mutete haguruka hambura ntago azi guhagarara imyaka 15 ni nyinshi muhagurutse No, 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 karenya kubutaka. Mukecuru, haguruka. Ratuye kururago. Ukomere. Kwegitanye hari. Unago mwangonya mugabukomera mashiba. Imyaka tumi kana kaguruka wa mugenya mutaruye mu birago. Uyu musa bahagaze. Arahagaze, abarozi turabatwika. Abarozi ndabatwika dopfa. Bagomba gusubira baturuka. Kandi bakongoke ibyakuye mu bijye guhene bibasubireho bamererwe nabi oh no gen ngwino tambuka tende mbere nta cyuba imbaraga ku butaka bw'igihugu cy'u Rwanda cyawe amen niko muvuga mu nsengero baragomba ki ngo amen ngwino kuri cyano ngwino ibintu biranshimisha bikandenga nange nkumva numva y'imbaraga nkazazi ni muvuga abantu b'Imana bafite
mbonye umuntu azameze nk'umurambo uya mukobwa naramubwiye ntuzava usinyire hano uyu muntu nagwa hangaha leta ntizabimbaze ko yaje ameze nabi niko uriya muntu utahamubwiye ibintu byo gushaka kwigana itorero ry'Imana n'ibindi abantu bazakuvuma bazamvuma bazakuvuma ntabwo bamvumye gake umuragenda wisimbuke uvuga amena banyise ibiki amena ni kwanga none se buriya wari urimo ukora deliverance hari impamvu deliverance nyine sinamubohoye deliverance se ni ikintu kubohoka kubohora umuntu narayirangije no kuvuga ngo rero hanyuma amaherezo yiri ya hene yabaye yahe iri ya hene ibya biri mu muntu biragenda bikayambara bigasubira bikayivamo bisubira kwa nyirabyo bikamuryamana nawo kuko byanjye guriya mu kicyo cyo turaribwa amaboko murabona aragira gutya ntabwo ari comedy ntabwo turimo nkina comedy ntabwo ndi bandimba ati urumva ni kuvuga ngo ibyari birimo byari biri murimo byamubuza guhaguruka imyaka 15 byagiye mu ihene imaze kujya mu ihene ihene bivamo bisubira kwa nyirabyo nyirabyo ubu ngubu ni ubizi iyo nyabingi nije batongera n'ibiki byose ndabifata nkabisubiza wabitongereye guko nanyuma ngomba mfite wandi bubishyire harabavuga yuko ushobora kuba mu byukuri uri umuntu ushaka gusebya abakozi b'Imana ushaka kwishushanya nabo ariko wuzuyemo imyuka mibi wowe ahubwo oya barambeshyira barambeshyira abo babivuga ni babandi nyine nabita ngo kina abakontrisikise niko mu bivuga kuko jewe niba naraje muri gakondo ntabwo bakozi b'Imana bagombye kwivanga mu kazi kanje babujije abantu iyo basenga buri gihe cyose bahita bibanda ku bapfumu aba bapfumu mujyamo abaroga ariko se mubwirwa n'iki ko bajya mu mwebwe mubwirwa n'iki namwe niba mutabajyamo mubwirwa n'ikira namwe niba mutazayo naba pasiteri ijye bavura abana babo abana babo pasiteri niba bavura yee n'abagore babo iyo barwaye n'abavura ahubwo ikibazo ni ukubuza abandi inzira yo kuza iwanjye wo kandi ukayizamo reka niba umuntu arwaye ajye kuri gakondo avurwe gakondo ave muri rusengero nk'uriya mukecuru yagiye agahari agashima Imana n'umukobwa wabonye ibyishimo yari afite akaza agashima Imana ese ubundi uriya mukecuru ni uwuhe gato agashima Imana ubwo gihe ntabwo abashimye Imana yandemye ikabanshyira hariya kugira ngo nanjye nshobore gukora akazi ikibazo ibintu wakoze hariya abantu bamwe bafata nka blasphemy nko gutuka Imana kuko urimo uravuga ngo amina ubundi ukavuga ngo haleluya nawe nabonaga amarira yaje mbona wishimye ubwo uriya mukecuru araboroshye koko uko biri kose mbonye ko ni sagira ngo icyo mubaza ni kimwe uriya mukecuru ni uwahe uriya mukecuru ava mu Ruhango ndumva ari mu Ruhango iho yaturutse banarabyanditse mu gitabo kuko ni benshi nari nabandi mfite nzakwereka nzakwereka umubyeyi waje ameze nabi aniha ndamutongera abarozi arabyara ubu yibarutse impangizi eshatu kubera imitongero yawe kubera ko imyara yamaze amezi 18 iyo nabwo yuko uzabibona yaraje nkwereka yanabyaye mwabaye iminsi ndamubwira nti wowe ugiye kubyara kandi uzabyara impanga arazibyara nzamukwereka mukwereka ari wanjye mukwereka yanabyaye kuko giye byanyu mbikora ku mugaragaro n'abajya bahuke ku ma YouTube muzabibona ni ku mugaragaro ni hanze urumva ni ukuvuga ngo rero imyaka namaze myinshi niyubaka nshakisha imbaraga ndeba ibintu byica abantu ndeba ibibabuza urushako ndeba ibyica ingo ndeba ibi amahembe ibyo akora ndeba abazimu ibyo bakora biba byose bimpa imbaraga zo gukora akazi nahawe imbaraga zo kugira ngo kuko bya bintu bigende neza pana kuza kubeshya abantu ntabwo ndi ijana ku ijana hari ibyo ushobora gukora ntibikunde hanyuma se uriya buriya ni umu no muhereza wawe eh no muhereza ni umfasha icyo mutumye nzana icyo ngicyo ubundi akamanika amaboko akishima nawe akavuga ati Imana kuko kwanjye mbonye bitangaza ko nawe ntabyo yarazi ni umukozi hega yabitangaje ariko rurangirwa yo mwaza mugasenga ngo mujye muzana ibituro namwe bande mwebwe mbabara ntazagukorera ntazagutokesha ugahita uhera umwuka uko iriya hene yaguye imbaraga mfite nagukora ukagwa ibyo byo rwose ubyihorere hanyuma sarongo kugeza uno munsi wa none ntabwo bufite yuko hari akaga kagutegereje ku munsi w'amateka ko kuzarimbuka akaga jyewe niba Imana ibaho yo mu ijuru bivugiye muri studio n'imbere y'iki gihugu cy'u Rwanda nkunda Imana nibibaho iri mu bwami bwayo ikaza gutwara abayo bavanye mu isi kansiga izaba ifite urubanza rubera kuko sindi umwere ijana ku ijana nanjye ndacumura nk'uko abandi bacumura ariko nibizababarira katwuzuriza ahandi tutuzuza nanjye izanyuzuriza intwari mu bwami bwayo nta rubanza ntegereje wirirwa uri muri ibi bintu mvura abantu ubashyiramo imyuka n'umuntu n'ese n'iyo wimushyize mu cyabamuzanye yarwaye umuntu amuzanye arwaye se mukize imyuka mu cyanyu mukuyemo nyimukuye barakize nababwiye ngo wowe uzazi wanjye
ntuzazi wange uri muzima uzazi wange urwaye nubundi nzakuvura ukire ndwane n'imyuka mibi kuri mwe yakuzanye nyisubize ukire kandi niyo mukije ntagongera ngo urarwara ntabishoboka ese ubundi uje usenga ndasenga usenga gute ye gusenga n'umusaba imbaraga nkabwira nti Imana ukomeze unkomereze imbaraga mu mbaraga mfite wampaye ubwenge ku inosi ndiga ndamenya niga imyuka mibi ndayimenya niga kwitera n'ubwanze ubwenge none ndagunya nkomeze umpe kurama no kuramba kuri inosi kugira nkomeze muri bikorwa byiza byo kuvura abantu n'iryo sengesho ryanjye nkomeze umpe kuramba no kuramba ariko nabwo nyibira ngo mana ngo ikiniki ngo ikiniki ngo nonyenye sabe byo kugira ngo byo bino tubyumvikaneho neza buriya ngewe ndumwemera gake kuko iriya hene ushobora kwihakanyanga ikazengerwa ikitura hasi icyo ni kimwe buretse gato ikindi cyakabiri turashaka yuko tuzamenya ahuriye muturage atuye abamuzi imbere nuko ameze no munsi cyane ibyo bintu urabyemera imbere urabyemera imbere ya kamera sinowe nyine nzabiberekana n'ubu nsonga imbiberekana njya kureba n'abarwayi ho oya ntago nyine ibyo tuzumvikane oya ntago uzantwara tuzitwara dukeneye kumenya ahatuye abamuzi imbere n'abamuzi nyuma yacu yes kuko biri kose ibyihene kugwa ihene ushobora no kwifata ukanyanga kandi ari wowe yizaniye uriya mukoko niwe wayizaniye nari impari se yiza kuko nishyire hasi wazanye umuntu urwaye inkwereke uzayizana ari wowe wenyise n'imbere ya kamera mbikore ese ubundi nkubaza akazi k'amatsiko uyu munsi wari utekereza ko kuba abantu bafite ibibazo bitandukanye by'ubuzima ubukene indwara zitakira ibibazo mu rushako ko ibyo ngibyo byose babikomora kuba baragomeye abakurambere cyane abenshi baraterekerwaga abandi barayi baroze abandi barabitezwa ntago rero bose bafite ibibazo ariko babiterwa wenda niyo myuka mibi ariko abenshi njyamboni wanjye cyangwa n'abandi njyambona bafite ibibazo bitandukanye usanga babiterwa n'imyuka mibi no kutamenya ko imyuka mibi igutera no kutamenya uburyo wayivuza urumva hanyuma bivugwa yuko wigeze gufungwa wari wakoze iki wari wibye wari waroze byari byageze gufungwa ni umuntu wese w'umugabo arafunga nyine wari wakoze iki wafungiwe iki nibye ko twumvise n'amagambo menshi avugwa ngo baragufunze ngo muri gereza ngo ibiki wavuyemo gute gufungwa nawe ngo ni by'abagabo hari ibyo nakekwagaho wakekagaho iki ibyo nakekwagaho hari abantu bari bihishe inyuma y'ibyo nakoraga n'akazi kanjye ibiki bimwe wari waradukanye by'uruhereko oya uruhereko narukoraga kandi n'ubu ntabwo naruvuyeho ntabwo waruvuyeho ntabwo naruvuyeho abaza ndabibakorera ni ukuvuga ngo rero ibyo niba umuntu akekwa gukekwa ni umuntu wese wakekwa bagasanga nyuma nta cyaha nakekwagaho ahubwo byari gamboringi bakandekura numva nta cyaha mfite ndi umwe urashimira abakurambere ntabwo bavuga ngo narafunzwe gisi nigeze mfunga gusa abakurambere umuntu wafunzwe umuntu wakatiwe bakujyanye kuri sitasiyo bahiwe kuri sitasiyo umvayo umaraho iminsi ngahe namaze iminsi hafi icyenda gutyo bakireba koko bya bintu usara ngo akora nibyo si bya bintu koko bamubeshyeraga bya bintu si koko basanga ni gamboringi z'abantu kuko abantu bagira ibintu byinshi n'inyumvire no kundwanya ntigera hariya muri kariya karere nkoreramo naje ndi umwe nerekana imbaraga zanjye ko zihari ese ubundi kuki wahisemo kujya mu Bugesera kuki wahisemo kujya mu Bugesera Imana uriya yanyohereje nk'uko yohereje Mose n'ahandi bose n'abandi bahanuzi muri bake buri Mose wagiye mu Bugesera hanyuma ubundi Sarongo ufite umugore ufite abana ufite umugore n'abana babiri nabyaye impanga imwe irapfa niyo mpamvu nitwa Sarongo sigara n'umwana umwe w'umuhungu umunsi n'umukobwa bafite imyaka ingahe umwe afite imyaka cumi umwe afite imyaka cumi n'umwe undi afite imyaka umunani wumva biguteye ishema kuba abana babona ibintu ukora ntacyo bitwaye ahubwo yaba nkundiraga akazagira ubyiga nuko batabishaka na barumuna banjye nagerageza kubibigisha kugira ngo hagire umuntu uzabisigara n'igihe nzaba ntakiriho ntawe ahubwo ndiho ndabyigisha abantu bo hanze hanyuma se buriya wumva umugore wawe bita Muterisoni kuba afite umugabo w'umupfumu agenda yemye kuko yabonye nawe ibintu nkora n'ukuntu mvura abantu bababaye emosiyo ziramufata nk'uko nawe zari zigufashe akababara akavuga ati koko umugabo ihubwo Imana yarakoze urumva ni ukuvuga ngo njyewe lisansi yo kuba najya umupasiteri ntabwo nayibura mungende njye byo kubwiriza abantu ariko si umuhamagaro wanjye Imana impamagaye nabijyamo ariko umuhamagaro wanjye kuki yafashe Sarongo nkanjye sinsa n'abapfumu sinigeze njya muntu bw'ubururi niyo mpamvu uri wanjye uzahabona uzasanga hasa neza ntabwo rero njye nakwitwa ko undi wa mupfumu wawundi abantu basute mu mitwe yabo ndi umupfumu wawundi usobanukiwe urumva ntabwo ndi wa mupfumu wawundi muzi mu mitwe yanyu usuzuguritse uri umupfumu moderi ushoboka uri umupfumu moderi ushatse ntandwanya itari umupfumu nuko abantu umuntu icyo bamwita nicyo yitwa ariko ubundi njyewe ushatse wanyita n'umupasiteri cyangwa umushumba w'abantu bose hanyuma Sarongo hari akantu kahise mu minsi ishize ikipe y'igihugu y'u Rwanda iri muri cyane
umukinyi uvuga ko uri mukumuhije agusaba igitegura kimuha yese abagaba kurambere barakimuha kandi kandi yaragitsinze kandi yarakibonye n'ese ibyo mbabwira n'ose umukinyi uko yamenyekanye wamuvuze n'ibyo mbabwira rimwihorere yarakinsabye byaravuzwe kubera ko yampaye ngo dio bivuga yuko ugeze mu yisaba mbere na yarakibona binavugwa yuko ugeze gufasha ikipe ya Bugesera gutsinda APR nibyo ikipe ya Bugesera gutsinda APR simbyibuka ariko njye ngibyereka tubyihorere niba baraje bakangana nka biba bigakunda byarashobotse ariko jewe icyo usabye nicyo nguha n'amarubise rwo cy'umuntu avuga ati sawa nasaba umigitego akakibona ubikosa riri ikindi hari ibintu bivuga uko imbaraga iba yakoze hari ibintu bivuga yuko rimwe na rimwe mwebwe abantu babapfumu mureba abantu bafite intege nke mukabafatanya n'intege nke zabo mukabatsutsu twabo abo bantu nange ndabarwanya barahari abantu ugasanga umuntu agiye kumupfumu amuraje mu mazi amuraje ku misozi anza kamutaya kujagurisha sambu ye mu mafuti ndio ntago mbikunda nirange shinzwe no kubarwanya no mu karere ntuyemo yashinzwe kurwanya abapfumu babo ushinzwe kurwanya abapfumu kandi uri umupfumu eh bashinzwe kurwanya abapfumu babirimbika mu kazi kacu bashaka kukica hari nawe yibyo ibyo mukora ibyo none se ibyo mukora mu byitakazi buriya mu byitakazi kari yase nta kazi gakomeye eh uvuze gakondo ku isi burubashwe no mu Rwanda mu gihugu cyacu burubashwe ugiye za Uganda ugiye Tanzania ugiye za Gabu ugiye hahe nkumbi sana n'amakipe ya teriya abapfumu batwara muri stade bajye mujye mutwara nuko wenda abantu bari babeshye bakora ibinyuranye nabyo bisaba kubanza ukabyitondera kuvuga ngo rero ntago ari hano no mu bazungu gihe nabaretse video ndimo kuvura abashinwa muzambwire mbere ndimo kuvura abashinwa n'abayapani ndayifite nzabereka ukuntu nabona bavuye se kuri video nzazana hano video y'abashinwa nyigushiriremo nawe yibone ndiyo mbavura iri wanje bakura imyuka mibi nisubiza yituruka kuko nabo bararwara muri make ikintu wumva kigushimishije mu kazi kawe waba waragezeho gikomeye ukavuga uti kinara gikoze numva koko ndishimye n'iki ikintu cyanshimishije cyane nyigera mu gihugu mvuye hanze n'ifite umwuka mwinshi nafashe ibisambo bamwe barangwanye bangendaho ibisambo naryo bitangira kuntera bishaka kunyica ariko ikintu kinshimisha cyane nuko nongera imbaraga zo kuvura abarwayi bari barwaye bagiye no gupfa nigeze kuvura umukecuru umukecuru muvura umuntu wamuzanye ni umuntu w'umusirikare ukomeye anzanira umukecuru waruhuruka maraso bamuvanye mu ivuriro ry'ikibungo ndangije ndamuzanira iwanje ava amaraso mu kanwa no mu mazuru ndamuvura icyo kintu cyarashimishije cyane sinzakibagirwa bari bamaze kumubika nabwo yari afite abakurambere bafite abantu bamuteje imyuka mibi narishimye cyane kandi n'undi mukecuru nawe nyuma yaho gato nawe waje nawe ndakumera nkaho yashinyitse amenyo nabwo baransinyira ko naramuka guye wanje batazajya kundega muri leta uko meze nabi ndabasinyisha abantu nkabo rero biranezeza cyane iyo mbonye umuntu nzuye niko kuzura umuntu wari wapfuye niki wigaya ikintu nigaya nicyo nakoze ntikigende neza urugero hari umuntu waje afite umwana yarengeranye arangije ndamuvura ntibyakunda umwana yaje gupfa azize yuko imyuka yamaze kumurenga yaramwonsa amaraso urumva icyo niho ndigaya ko nta nubwo nakwigaya cyane kuko ntabwo ari giye buri na iby'Imana ikindi nigaya nuko hari ibintu nshobora kuba narakoze bitagenze neza ibyo ngibyo nshobora kubyigaya ku mutima wanjye wenda ntabwo ndi ijana ku ijana ariko nibura 80% mba nagerageje kandi ntabwo ari giye nyine nubwo wajya Faisal wasanga imirambo muri firigo ntako baganga batagize nubwo wajya Serge umuntu rero ntabwo ni umuntu agiraho intege nke ariko jewe cyo nzi cyo niba nakwinjiye mu buzima bwawe uri wuri gukira ugomba gukira niba uri wo gupfa ntabwo nabuze iby'Imana kwiba bigenza okay bivugwa yuko abapfumu abenshi muri abanyamitwe munabeshya ikindi cya kabiri bikavugwa yuko mufite n'igeso mbi mbi cyane yo kubanza kumenya amabanga y'abantu mwarangiza mukaba exkoroka ibyo rero nakubwira ibyo nakubwiye mbere sinshaka kubisubiramo ibyo ndwanya ntabwo ari twe twenyine no mu matorero no mu madini tubamo usasanga amadini yarabaye menshi harimo uduco tumwe na tumwe bose bigize ngo ni abahanuzi harimo abahanuzi bo kuri mu madini harimo abapasiteri bo kuri bahanura iby'ukuri nyabaposo ariko harimo n'abantu bishyize mu idini bagiye kubeshya natwe rero turabagiramo okay. Ni ukuvuga ngo rero abo ngabo saro ngo wimuvanemo mbere y'uko wenda dusoza aho utuye abantu bamwe bagufata nk'umugisha cyangwa bagufata nk'umuvumo bamfata nk'umugisha cyane kuko abantu bari aho ngo ntuye nubwo wabaza no mu karere kose ndetse no ku gihugu muzabibona ngewe ndi umugisha mu gihugu cyose nta nubwo ndahantu ntuye gusa okay gira icyo ubwira rero abaduteze amatwi dusoze
Icyo nabwira abantu bateze amatwi banatureba. Nite mbabwira mfite nomero yanjye ya WhatsApp ushaka igitekerezo cyakungisha inama cyangwa urwaye wahamagara 07 noya ni WhatsApp 07 8 16 30 37 37 37 iyo niyo nomero yanjye ya WhatsApp uguhamagara ni yandi yanjye yakira ntabwo yahindutse ni 07 8 32 7 8 8 2 iyo niyo nomero yanjye kuva kera nageze kumukira kuri TV1 iracyari yongera ubasubiriremo iyo nomero 07 8 32 7 8 8 2 okay abo twari turi kumwe rero mwese ngiye ntacyo nongeraho kwizera kumuntu no kwizera kumuntu ngiye nka Kenneth Fry wacu icyo nzi cyo nuko nemera Imana imwe rukumbi aba numva yuko niyo ishoboye byose niyo ifite ubushobozi bwo gukiza ibera hose icyarimwe ngo kwemera ko umuntu kwe akugumane ndeka mbashimire naho utaha